bya bishyimbo yagiye ashyiramo, hanyuma mu kumera bimera biri ku murongo. Hari uwibazaga ikibazo cyo kubagara rero. Iyo biteye ku murongo biba byoroshye, kubera yuko iyo ari ku murongo atangiriraho umurima uturutse ku ntangiro, noneho akabagara umurongo wa mbere akawuhetura ku mwisho w'umurima uhereye, akongera agafata undi murongo wa kabiri akawugarukaho awubagara, gutyo umurongo umwe ku wundi, ku buryo ashobora gusoza umurima wose nta kibazo agize. Hari uwibazaga nanone ngo ibyatsi abibwirwa n'iki abitandukanya n'ibindi bihingwa. Turabigisha uburyo bwo gutandukanya ibyatsi, tukamwigisha igishyimbo uko giteye, ikigori uko giteye, nimba ari imboga, dodo cyangwa se ari amashu uko ateye. Hanyuma iyo arimo kubagara, iyo yumvise hari icyo ashidikanyaho ashobora gukora